yaguriwe ku musaraba wawundi wapfuye akazuka. Yesu ashimwe cyane. Bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo, shalom shalom. Nongeye kubaha ikaze muri uyu mwanya w'inyigisho, aho turi kugana ku musozo w'inyigisho tumazemo iminsi witwa umwuzuro w'agakiza. Ndashimira Imana cyane, aho tugeze aha ngaha ndi kubona uburyo ubu butumwa burimo bwera imbuto hagati muri twebwe. Ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane, kuko Umwuka Wera niwe wemeza abantu. Umuntu yaza akavuga amagambo menshi agasobanura ibintu byinshi, ariko Umwuka Wera adaherekeje iryo jambo ngo arikurikire no mu mitima y'abantu akomeze kurisobanura, nta mbuto rishobora kwera. Ndashimira rero Umwuka Wera w'Imana kubw'umurimo arimo akora mu mitima yacu, kubw'umurimo arimo yuzuza wo guherekeza ijambo ry'Imana, yarangiza agatuma twebwe abari kuryiga tubasha gukora ibyaryo, kandi ribasha kutubera nk'indorerwamo kugira ngo risobanure ibyo twabagamo yenda tutabisobanukiwe, kugira ngo neza neza iri jambo bitubere nk'indorerwamo, bitwereke ibiri kuba mu buzima bwacu tutari tuzi. Tumaze rero iminsi turi kwiga intambwe zitandukanye z'agakiza. Twatangiriye ku ntambwe yitwa gutsindishirizwa, ariyo ntambwe ya mbere y'agakiza. Uramutse utateye iyi ntambwe ukinjira mu gakiza, ugatangira ukezwa, ugatangira uburimo ukora agakiza kitwa gahimbano, urimo wihimbira uburyo bwawe bwo gukiranuka, kubera ko gukiranuka kwacu ni Kristo Yesu. Kristo atagutsindishirize izindi ntambwe z'agakiza ubutaragera ku rwego rwo kuzinyuramo. Twarebye rero intambwe eshatu z'agakiza, uyu munsi tugiye kureba intambwe ya kane ari nayo ya nyuma. Twarebye gutsindishirizwa, nyuma yo gutsindishirizwa tukinjira mu buzima bwo kwera, ndetse Imana nayo igakomerezaho gahunda yo kudutunganya rwose. Mu kwezwa twezwa n'ijambo, twabonye ko dutsindishirizwa n'amaraso ya Yesu, tukezwa n'ijambo ry'Imana, hanyuma tugatunganywa rwose n'umuriro. Bya bindi bijya bitubaho bakaza kutwirukanaho imikoshi, bakaza kutwirukanaho imyaku. Ibyo twabiganiriyeho cyane, tubona abantu benshi baduhaye ubuhamya Imana ibahe umugisha. Twabonye ibintu bitangaje abantu bagiye babamo, kandi noneho bya bintu bimeze nk'ubufindo bakorera mu buzima bwabo ntibigire icyo bihindura uretse kubamaraho utwabo. Kuko ubwo bufindo ntibabugukorera ku buntu, bisaba ko utanga igitambo, utanga ituro ry'ishimwe, ariko nyamara ituro ry'ishimwe ntirizabuza Imana kugutunganya rwose, kandi ntirizatuma niba Imana yari kugutunganyisha umuriro iri bubihindure ngo igutunganyisha amazi. Oya, irera, irakiranuka, niyivuguruza. Uko yapanze ibintu nuko bikomeza, niyo twe tutabyakira. Dupfa kuba twariyemeje kwinjira muri uyu muhamagaro wo gukizwa no kugendera mu bushake bwayo. Icyakora turi kuvuga ku gutunganywa rwose, twabonye ko nubwo uyu muriro uba mu buzima bwacu tugatunganishwa imibabaro, n'abari hanze ntiborohewe. Hari ijambo twasomye muri Zaburi ibice 16 umurongo wa 4, aho twasomye ngo ibyago n'amakuba by'abaguranu Uwiteka izindi mana. Nabyo ni byinshi. Hari igihe abantu bumva gahunda zo gutunganywa rwose bagahitamo guhita batagakiza, bagahunga bakigendera. Ariko nibe n'abatunganywa rwose, imibabaro yabo hari ikigamije, hari aho izabageza. Igamije kubatunganya no kubanganyaho amahage, nk'uko ishami ryose ryera imbuto Data rigenza ngo agenda ryanganyaho amahage. Ariko mu by'ukuri abarimo noneho bababazwa batari no gutunganywa, nta n'ibyiringiro. Kuko twasomye ijambo rivuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka mukiza muri byose. Ariko reba noneho muri Zaburi, ibyago n'amakuba by'abaguranu Uwiteka izindi mana bizagwira, ninde ubakiza muri byose? Ko ya Mana ikiza abakiranutsi muri byose, bo bahisemo kuyitera umugongo. Rero gutunganywa rwose ntibizatuma utera umusaraba umugongo, kuko uzaba usubiye muri bya bintu Yesu yagutsindishirijeho. Nubisubiramo rwa rwandiko rw'imihango rwakuregaga, wibuke ko urwo ngurwo wari wararutsindishirijweho. Nuhitamo gutera umusaraba umugongo, bya bindi byose Yesu yigeze kubwira abantu, arababwira ngo dayimoni uwo
iyo asohotse mu muntu ngo yarangize akagenda ngo aguma azerera iruhande rw'iyo nzu ngo yagaruka agasanga yanzira kubuye imeze neza nta kirimo ntagagaruka wenyine ngo ahubwo aragenda akazana barindwi bamurusha gukomera ni ukuvuga ngo ibyawe bya nyuma uteye umusaraba umugongo uvuye mu gakiza ni ukuri biba bibi kurusha ibya mbere na mbere ntiwari worohewe ariko bya bindi bifata ubikube karindwi kuko ngo aragenda akazana aho barindwi banamurusha gukomera ya Imana rero idufashe dukomeze gushikama muri ubu buntu tuburimo by'ukuri tubufitemo rwose kubukomeramo niyo ibintu byaduhindukiraho niyo ibintu byaba bikomeye tuzi ko dufite mukizubana natwe muri byose Yesu yaratubwiye ngo mwisi muhura n'imibabaro ariko muhumure nanesheje isi uyu munsi rero tugiye kureba intambwe ya kane ari nayo ya nyuma y'agakiza intambwe yitwa guhabwa ubwiza la glorification tutarayinjiramo dufate nk'umunota umwe dusenge ubundi twinjire mu ijambo ry'Imana ushimwe data ko ari wowe utwigisha ushimwe ko wandikishije ijambo ryawe kugira ngo ritubere itabaza kandi ushimwe ko iri jambo ririmo rirera imbuto mu mitima yacu mu buzima bwa buri muntu mwami turimo turumva ubuhamya mwami Imana bwerekana imbuto iri jambo ririmo ryera mu buzima bwacu ngaho komeza utwigishe turashaka gutinda ku birenge byawe mukiza nk'uko intumwa zawe zera zabanye nawe zitinda ku birenge byawe zirangije zihagurukana ubutumwa bwuzuye kandi ubwo butumwa buhindura amahanga menshi mwami Imana duhe inyigisho zikwiriye umwigishwa wawe wese akwiriye kuba afite utwekipe twifuje ya mata y'umwuka adafunguye kugira ngo adukuza tugeze ku gakiza mwami wanjye rero tugiye gukomeza inyigisho twatangiye ngwino dusobanurira aho tugeze ku guhabwa ubwiza ngwino twigishe imitima yacu ikingurire kugira ngo twakirane ishimwe ijambo ryawe kandi rihindura ubuzima bwacu mu izina ry'umwami Yesu dusenze twizeye ya tugeze rero kuri iyi ntambwe ya kane yitwa guhabwa ubwiza cyangwa la glorification kuko twabonye intambwe ya gatatu ikunda guhungabanya abantu benshi cyane kuko kugira ngo ubashe kuresista cyangwa kuguma muri iyi ntambwe bisaba kuba warakunze umwami Yesu by'ukuri kugira ngo ubashe kuguma mu gakiza umaze gusobanukirwa gutunganywa byose icyo bivuze bisaba mu by'ukuri kuba uri wa muntu umeze nka Petero ubaza ngo twebwe abasize byose tukagukurikira kuko nk'uko n'ubundi urukundo rwose rugeragezwa n'ibihe biruhije buriya urukundo rutaranyura mu bukene ntagushobora kwizera ko ruhari koko urukundo iyo runyuze mu burwayi nibwo ushobora gusaba kuvuga uti wa muntu arankunda pe kubona amazi umwaka ndwaye akaba kimpagaze hakinkomeyeho undati kubona nta n'igiceri cy'ifaranga mfite ariko urukundo rwacu rukaba rutaranyeganyeze igihe cyose rero ibintu bikomeye cyangwa ibihe bikomeye nibyo bigaragaza urukundo rwacu by'ukuri mumenye rero ko twebwe itorero turi umugeni wa Kristo ibi bintu bikomeye nibyo bigerageza urukundo dukundana n'umukunzi wacu urukundo dukundana n'uwatuguza amaraso ese koko rufite fondement rurahari mu by'ukuri cyangwa n'ugupfa kubivuga kuko atubura imigati n'abatayitubuye tuzabivamo ni ukuguma kubivuga kuko iyo imisoro yabuze aturangira amafi tujya gukuramo imisoro ntabatayiduhaye ibyo byose rero nubwo abishoboye ajya yemera ko tubinyuramo kugira ngo urukundo rwacu rugeragezwe noneho kwa kwizera tumwizera nako kugeragezwe twasomye ijambo rivuga ngo nuko mureke kugeragezwa ko kwizera kwanyu kuba byarira imbuto haleluya uyu munsi rero tugiye noneho kwiga ku ntambwe yitwa guhabwa ubwiza kuko ntago birangirira muri kwa kugeragezwa ko kwizera kwacu gusa ahubwo bifite n'ingororano ikomeye cyane bifite ingororano ihambaye cyane hari igihe kwizera kwacu nikumara kuba prove by'ukuri atazaba gikeneye kukugerageza haleluya mujya mubona nakunze kubibona mu mafilime y'aba Nigeria nk'iyo umugabo ari umumiliyoneri ari gushaka umufiance mbona akunda kwihindura nk'umukene kugira ngo arebe umuntu wamukundira uwo ari we koko ntamukundira ibyo afite ahubwo amukundira uwo ari we
Yeah. Ariko noneho yamara kubona umukunda akamuhishurira uwo ari we by'ukuri noneho akamujyana muri bwa buzima bwa Alex abantu benshi barota abakobwa benshi bifuza noneho akaba umugezamo nibyo ukaba wabyita ngo noneho uyu mukobwa yabaye glorifié pe mu by'ukuri akunda uyu muntu ntiyamukundiye amamiliyoni ariko rwa rukundo nyuma yuko ruba prouvé rukagaragara ko ruhari yamamiliyoni agiye kuyabamo rero kugeragezwa ko kwizera kwacu kuzatubyarira inyungu ikomeye cyane uyu munsi rero ndagira ngo turebe kuri iri jambo ryitwa guhabwa ubwiza ubwabyo iyi ntambwe nayo irimo ibice bibiri irimo igice cyanone n'igice kizaza kandi irimo igice cyanone hari ubwiza duhabwa uyu munsi ariko kandi hari ubwiza butabasha no gutekerezwa mu mutwe w'umuntu butabasha no gukwira mu mutima w'umuntu Yohana niwe wigeze kubibona bimurenze aravuga ngo nibyo amaso atarareba nibyo amatwi atarumva ayo magambo yavuzwe n'abantu batandukanye ngo nibyo amaso atarareba nibyo amatwi atarumva ni nibyo umutima utaratekereza ngo ibyo nibyo abikiye abamwubaha haleluya bene data rero mbere yuko tujya kuvuga kuri ubwo bwiza buzaza ndagira ngo tubanze tuvuge ku bwiza bwa none la glorification présente ubwiza duhabwa uyu munsi wa none tubuhereweho ko tubana n'umwami Yesu reka rero twihuse dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gice cy'Abaroma 8:29-30 haravuze ngo kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi 30 abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije tugarutse kuri ya ntambwe yo gutsindishirizwa ngo nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza urumva ko babandi batsindishirijwe hari ubwiza bahawe bagendana nabwo ntabwo yabatsindishirije ngo birangiriraho ahubwo yanabahaye ubwiza ubwo bwiza bwahawe abo yatsindishirije gusa kuko mwibuke igihe yadutsindishirizaga twari twambaye isoni gusa igihe yadutsindishirizaga twari twambaye ikimwaro cy'ibyaha byacu igihe yadutsindishirizaga ntitwabashaga no kubura umutwe ngo turebe mu maso ye twumvaga turi babi twumvaga nta muntu n'umwe watwakira ariko kugira ngo abashe kutwimura adukure mu bana bo kurimbuka atwinjize mu bana b'ubugingo byabaye ngombwa ko atwambika undi mwambaro uwo mwambaro niwo witwa guhabwa ubwiza abo yatsindishirije yabahaye ubwiza kugira ngo batongera kumenyekana nk'ababajura batongera kumenyekana nk'ababasambanyi batongera kumenyekana nk'ababanyamagambo batongera kumenyekana nka ya myambaro muribuka igihe Adamu na Eva bamaraga gukora icyaha ngo bahishuriwe yuko bambaye ubusa ariko babonye yuko bambaye ubusa ngo bidodera uducocero baratwambara ngo batudoda mu mababi barangije baratwambara ariko igihe Imana yatungukaga bwa bucocero bwose bwaraturitse niyo mpamvu nubwo bari bambaye ubucocero Imana ibahamagaye Imana igitunguka bagiye kwihisha bihishiye iki se kandi bambaye nuko iyo umuntu yibonye mu bwiza bw'Imana ibyo yari yambaye byose bimuhindukira nko kwambara ubusa ariko ntitwari kuguma mu maso y'Imana twambaye ubusa ahubwo yaduhaye ubwiza ni nayo magambo biri kunda kuvuga ngo ni mwambare Kristo Kristo niwe bwiza bwacu umwami Yesu rero ngo abo yatsindishirije yabahaye ubwiza ndagira ngo twongereho turi kuvuga kuri ubu bwiza turimo uyu munsi ubwiza duhabwa muri iki gihe twongereho iri jambo ryo mu Bakorinto ba 2 17:17 ijambo riravuga ngo nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo ariko twebweho 18 ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza
nk'ubw'umwami w'umwuka. Haleluya. Ndashaka gusubiramo umurongo wa 18. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami, tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Aya magambo niyo mujya mwumva bakunda gusubiramo mu rusengero, kuko muri Bibiliya y'Igifaransa no mu Cyongereza niko bavuga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi. Mu Cyongereza aravuga ngo we move from glory to glory, adukura mu bwiza atujyana mu bundi bwiza. Ariko hano muri version y'Ikinyarwanda ho baranditse ngo duhindurirwa guhabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza. Mbese tugenda tuva mu bwiza bumwe tukagenda tujya noneho mu bwiza buburuta, nabwo tukazabuvamo tukajya mu bundi bwiza. Uko niko guhabwa ubwiza tukiri hano. Ariko ubwo bwiza rero duhabwa, tubuhabwa dute kandi buvuze iki? Ubwo bwiza hari ukuntu iri jambo nakunze gukorogwa cyane n'ukuntu barisobanura abantu benshi. Iyo yaguze nk'urumodoka rwiza aravuga ati ya haleluya, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Yaba yujuje etaje kandi yabaga muri cadastre, ati Imana yaravuze ngo tuzajya tuva mu bwiza tujya mu bundi. Mwene nda, hari n'abapagani bubaka etaje kandi bafite izirenze imwe. Izo modoka ugenderamo hari abafite izirenze kandi ntago bavuye mu bwiza ngo bajye mu bundi. Yenda ibyo ngibyo bafite ni nabyo biri kubarimbuza. Ntago rero ubwo bwiza aribwo iri jambo rivuga, ahubwo reka wumve umurongo wa 8 ngo duhabwe ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Wenda ibyo nabyo byaba ari ubwiza da. Kugira ibyo ngibyo bifatika reka nabyo ntacyo twemere ko ari ubwiza. Ariko twebwe ubwiza duhabwa n'ubwiza burusha ubundi bwiza kuba ubwiza. Ntabwo bisa n'ibindi abantu bita ubwiza. Oya, byo noneho n'ubwiza busa n'ubwiza bw'umwami wacu. Ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami, tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza. N'iri jambo nashakaga, duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza. Ntabwo ari ubwiza tubona mu bintu by'isi. Oya, tutanabifite nibyo dufite babitwambuye, dukomeza guhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza. Ahari se mu gutunganywa rwose ibisa n'ubwiza twari dufite yakwemera ko tubyamburwa, nyamara muri uko kugenda kwabyo bikaba ari bwo buryo we yabonye bwo kuduhindurira gusa nawe, kugira ngo duhabwe ubwiza buruta ubundi kuba bwiza. Icyamira ijambo rikumvikana. Mu by'ukuri iyo umwami Imana kiduhamagara, biragora kugira ngo duhite dutsinda za ngeso zose twari dufite. Ariko kubera ko duhindurirwa gusa nawe kugira ngo duhabwe ubwiza buruta ubundi bwiza, agenda noneho akora kuri kamere yacu, agenda ahindura gahoro gahoro. Niho nibuka turi kuvuga kuri iyi sije yo gutunganywa rwose, hari akantu nagarutseho kajya gakunda kuba ku bantu b'Imana. Mumbabarire, hari akantu nagarutseho kajya gakunda kuba ku bantu b'Imana. Ukarota wagiye mu ishuri, uyu munsi ukarota uri ku graduatinga, hanyuma ejo ukabona nanone wambaye uniforme yo muri primaire, bwacya ukabona nanone ugeze muri secondaire, ugahora muri ayo. Kubera siki? Ni ukubera ko unesha kimwe ugahabwa ubwiza kuri icyo ngicyo, bugacya hakaba hari ikindi Imana igikeneye gukoraho, nacyo ukazahabwa ubwiza wakinesheje. Nuko tugenda duhindurirwa gusa n'umwami wacu, tuva mu bwiza bumwe tujya mu bundi bwiza, tuva mu bwiza bumwe tujya mu bundi bwiza. Ariko ubwo bwiza tujyamo nta handi butujyana ni mu gusa n'umwami wacu. Ntabwo ari ugutunga no gutunganirwa ku isi, nubwo nabyo ntacyo byari bitwaye. Ariko ubu bwiza, tureke kugoreka ijambo ry'Imana tuvuge icyo rivuga. Iri jambo riri kirere ko ubu bwiza ngo tureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye, ngo duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza.
nta handi buva ni mu guhindurirwa gusa nawe muri ya processes yo gutunganywa. Iyo umaze gutunganywa ku kintu runaka ugihabwaho ubwiza, kuko kuri icyo kintu urimo urasa na Kristo. Ariko haracyari ibindi, tuvuge niba Yesu agusanze kugusa nawe rwose uri kuri 0%, ejo uzahabwa ubwiza yenda bukugeza kuri 1%. Nibucya yongera gutunganye ku yindi ngeso, numara kuyitunganaho uhabwa ubundi bwiza yenda ugere kuri 4%. Ugenda uva mu bwiza ujya mu bundi bwiza, ariko ubwo bwiza bwose ni ubukujyana gusa na Kristo. Ubwo nibwo bwiza turimo duhabwa uyu munsi. Ibyishimo by'umuntu watsindishirijwe ni ukwibona agenda arushaho gusa n'umwami. Ikintu twagakwiye guserebura kurusha ibindi ni uko umuntu yaza akaduha ubuhamya ati jyewe nari meze gutya, ariko umwami amaze kunsindishiriza kuri iki kintu. Maze rwose guhabwa ubwiza ku kuvuga nabi n'abana bantangira ubuhamya, ndabishimira Imana. Ariko ntibibe mu buryo bwo kwiyemera, bikaba mu buryo bwo gushimira Imana yagukijije ikintu cyari kubereye nk'umutwaro. Hanyuma ukaba wanatubwira utari ko ahangaha naho ndacyakeneye ubuntu bw'Imana, ndimo ndatunganywa rwose kuri iyi ngingo. Tugakomeza gusengerana, tugakomeza guhugurana, tugakomeza kwankurajanya kugira ngo twemere gutunganywa rwose, dushyikire ubwiza buruta ubundi kuba bwiza ari bwo gusa na Kristo. Haleluya. Rero ibi noneho ubu bwiza buri present turi guhabwa n'ubwiza duhabwa gusa mu buryo bwo kwizera, mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'ingeso zacu. N'ubwiza duhabwa mu gusa na Kristo mu ngeso, mu gusa na Kristo mu mibereho. Ariko ntago birangiriraho, bene data, uko tugenda turushaho gusa na Kristo mu mibereho, dufite n'ibyiringiro noneho byo kuzahabwa ubwiza. Hari ubwiza bundi dutegereje. Navuze ngo iki kintu cyo guhabwa ubwiza kiri mu byiciro bibiri. Icyiciro cya mbere ni icya none, icyiciro cya kabiri ni ikizaza. Reka noneho turebe intambwe ya kabiri yo guhabwa ubwiza. Iyo muri ubu buzima turimo dukomeza guhabwa ubwiza, tuva mu bwiza tujya mu bundi, ariko noneho hari ubwiza dutegereje, hari glorification dutegereje, bene data. Reka turebe noneho iyi ntambwe ya kabiri yo guhabwa. Ku ntambwe ya kabiri rero yo guhabwa ubwiza, noneho bwa bwiza dutegereje buzaza, apana ubwo turi guhabwa uyu munsi, ahubwo ubwiza buzaza, ubwiza buzaboneka. Reka twihuse dusome muri Luka 21 umurongo wa 28. Iki ni igice Yesu yababwiraga ibimenyetso byo kuza kwe n'ibizabanziriza imperuka. Ageze ku murongo wa 28 arababwira ngo nuko ibyo nibitangira kubaho, muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Haleluya. Mwibuke ko twaracunguwe, ndetse twacunguriwe gukurwa mu byaha, ariko Yesu arimo arasezeranya ukundi gucungurwa. Ahandi mu zindi versiyo ho baravuga ngo ibyo nimubibona muzararame, ngo kuko agakiza kanyu kazaba kari bugufi, ngo agakiza kazaba kabegereye. Twaravuze dutangira ngo twarakijijwe, turi gukizwa, kandi tuzakizwa. Agakiza kaboneka mu bihe bitatu. Niba warakiriye agakiza muri pase, uyu munsi urasabwa kubaho mu gakiza, kandi ufite ibyiringiro byo kuzaragwa, byo kuzahabwa akandi gakiza dutegereje. None se Yesu yababwiye ibimenyetso bizabanziriza kuza kwe, arangije abasezeranya agakiza. Nubwo isi izaba imeze ityo, ntabwo izaba iri kubabazwa gusa kubw'ubusa, ahubwo izaba irimo kuramukwa umugeni wa Kristo. Nibwo rero yatubwiye ngo nimubona ibyo byose muzararame murebe ku bicu. Kubera iki se? Kuko naza azatunga ku bicu. Ngo muzararame murebe mu kirere, nibwo agakiza kanyu kazaba kagiye kuza. Akahe gakiza se? Kandi twarakijijwe n'uyu munsi tukaba turi gukizwa. Dusome mu Bafilipi ibice 3:20-21. Haravuga ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we mwami Yesu Kristo, uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu, akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Haleluya. Bene data,
noneho ntago ari ubugingo bwacu buzacungurwa kuko bwo bwaracunguwe, ahubwo azabaje kugira ngo acungure imibiri yacu. Dutegereje ubwiza tuzambara, kuko ubwo tuzamubona azabaje ngo kugira ngo acungure imibiri yo gucishwa bugufi kwacu. Mwibuke Pawulo yandikira Abafilipi, yari yantumwa iba mu bibazo bikomeye cyane. Umubiri we wacishwaga bugufi, ngaho bamukubise, ngaho bamufunze. Mwibuke igihe bamunyuza mu idirishya bamutorokesha, yacishijwe bugufi muri uyu mubiri. Ariko noneho ababwirira ijambo rivuga ngo ubwo umwami Yesu azaboneka, azahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu ngo narangiza ushushanye n'umubiri w'ubwiza bwe. Kuko Yesu yaje mu isi nawe yambaye umubiri wo gucishwa bugufi, ngo ariko amaze kuzuka Imana imuha umubiri w'ubwiza. Uwo rero niwo natwe azatwambika. Muri uyu mubiri turababara, muri uyu mubiri turatunganywa rwose bikatubabaza, tukumva n'umuriro, tukumva birakomeye. Ariko igituma tubyihanganira nuko tuzi yuko ubwo azaza guhindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu. Iyi mibiri irwara, iyi mibiri inanirwa, iyi mibiri icika intege, uyu mubiri utekererezamo inzira uri bufate byagushobeye ukabura uko ubigenza, iyi mibiri tubesha mu bukene, iyi mibiri tubesha mu kwifuza ko iby'ubu bugingo, iyi mibiri ducisha bugufi bigeze ahanga, ngo iyo mibiri azaza kuyihindurira gushushanywa n'umubiri w'ubwiza bwe. Agakiza rero dutegereje ni agakiza ko kugira ngo imibiri yacu ishushanywe n'umubiri wa Kristo, duhabwe umubiri w'ubwiza utakinanirwa, utakiruha, utakirwara, utagisonza se, wa mubiri utazaturushya nk'uko iyi mibiri yacu tuyiruhiramo. Ahandi yaravuze ngo tunihira muri iyi ngando, bene data, tunihira muri iyi ngando kabisa. Turi kuvuga ku gutunganywa rwose. Buri muntu wese yahise yiyumva uburyo ajya nihira muri iyi ngando, uburyo ajya nihira muri uyu mubiri. Ariko nubwo bimeze bityo, dutegereje agakiza kitwa gucungurwa kw'imibiri yacu, ya mibiri itazongera kumenya urupfu. Ubwo Kristo yazaga baramubambye biremera, ariko nagaruka ntago bishobora kwemera. Kubera iki se? Yamaze guhabwa umubiri w'ubwiza. Suko icyo gihe bazaba bamukunze? Oya, ntago bazigera bamukunda kuko baramwanze. Ariko nubwo bimeze bityo, ubu afite umubiri utagishobora gusonza ngo Satani agaruke yongera mugerageresha amabuye ngo nayahindura imitsima nk'uko natwe ajya tugerageza, yongera mugerageresha ibyubahiro by'isi ngo dore ubwami bw'isi n'ubwiza bwabwo ngo pfukamundamye nk'uko benshi bajya babikora kugira ngo abahe icyubahiro. Yewe Beneda, azaza kugira ngo abamutegereje atsinde cyangwa se acungure imibiri yo gucishwa bugufi kwacu, kubera ko ibyo byose tunyuramo ni ugucishwa bugufi kw'imibiri yacu. Iyo abiye imibiri itatwimiriye ngo iducishe bugufi, Satani ntiyakabaye adushukisha amafaranga ngo twemere. Ariko nyine benshi baremera kuko imibiri yabo irayakeneye. Ibyubahiro, harabumva imibiri yabo ibikeneye. Imigati ngo nimuhindure amabuye imigati, abantu bakarya akaribwa n'akataribwa kugira ngo bakunde basatisfize cyangwa bashimishe imibiri yabo. Bene data, ubwo azahindura imibiri yo gucishwa bugufi kwacu ayishushanye n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Haleluya. Azaza rero kuducungura noneho mu bubata bw'uyu mubiri. Twavuze turi kwiga gutunganywa rwose, yuko dutunganywa rwose kugira ngo rwose tuneshe kamere y'umuntu. Ariko icyo gihe noneho azaza kutubatura mu rugamba turwana na kamere. Ntabwo tuzongera kurwana na kamere ukundi, oya, ahubwo tuzahabwa kamere ye, kamere y'ubumana. Ntabwo izongera kubyiganira na kamere ya Adamu muri twebwe. Nta ntambara izongera kuba mu mitima yacu, nta kwifuza kubi, nta rari ry'iby'isi, nta rari ry'amaso, nta bya bindi byose bidukurura ngo bitume tumucumuraho. Ntabwo bizongera kuba ukundi.
Yohana wa mbere gatatu bice umurongo wa kabiri kugera nko kuwa gatatu yaranditse aravuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ntikurerekanwa icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari haleluya bene data mu by'ukuri turi abana b'Imana yamaze kutubyara twavutse ubwa kabiri ariko nubwo twavutse ubwa kabiri turi abana b'Imana bagituye muri wa mubiri wa Adamu ubwo rero azaza azanye umubiri w'umwana w'Imana ngo natwe tuzamureba uko ari kandi uko azaba asa nuko tuzaba dusa uko azaba asa tuzi yuko ari ukwera uko azaba asa tuzi ko ari ukunesha uko azaba asa tuzi ko ari ugutungana rwose ni perfection uko azaba asa nuko nguko tuzasa ibyo ni byo byiringiro byacu uyu munsi twirirwa turwana intambara yo kugira ngo duse nawe turwana n'ibyaha turwana ariko icyo gihe nta yindi ntambara uko azaba asa nuko tuzahita dusa ku murongo wa gatatu nkunda ukuntu Yohana ahita ababwira ngo nuko rero ufite ibyo byiringiro yiboneze uko waboneye kubera ko azaza gutwara umugeni utagira ikizinga utagira umuntu anyari ufite ibyo byiringiro agomba kwiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye akemera gutunganywa rwose akemera kwezwa n'ijambo ubundi akemera gutunganywa rwose kuko ibyiringiro byacu bikomezwa nyine n'ubuzima tubayemo ufite ibyo byiringiro niyiboneze nk'uko nguwo aboneye Petero nawe ibi bintu yigeze kubivugaho arimo ahugura abakuru b'itorero arimo ababwira iby'uyu mubiri arimo ababwira uburyo dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubwiza ubwo Kristo azaboneka ubwo bwiza noneho n'ugusukwasa tutagihirimbanira gusa nkawe mu ngeso ahubwo dusa nawe haba mu ngeso haba ku mubiri nta kintu kidutandukanya na Kristo kizongera kubaho yandikira abakuru b'itorero mu bice bitanu umurongo wa mbere arabwira ngo aya magambo ndayahuguza abakuru b'itorero bo muri mwe kuko nanjye ndi umukuru mugenzi wanyu n'umugabo wo guhamya imibabaro ya Kristo kandi mfatanije namwe ubwiza buzahishurwa aya magambo mu Gifaransa ho aravuga ngo ndi umukuru mugenzi wanyu ngo nusangiye imibabaro na Kristo nyine ya mibabaro ya Kristo tuyisangira nawe kugira ngo tuzanahane mu bwiza ariko igituma sangiye nawe imibabaro ngo nuko afatanije nawe ngo ibyiringiro byo gutegereza ubwiza buzahishurwa bene data ubu bwiza buzahishurwa burakomeye cyane ku buryo mu gice cya 11 cy'Abaheburayo Imana inavuga neza yuko n'abapfuye bamwizera batari bahabwa ibyasezeranijwe bapfuye n'ubundi bakibirebera kure ngo bakavuga yuko ari abashyitsi n'abimukira mwese ariko agera hagati aravuga ngo Imana ntago yashimye ko babidutanga ahubwo baruhutse badutegereje kugira ngo tuzahanwe nabo ubwiza mu Batesalonike ba kabiri bice bibiri asobanura uburyo abapfiriye muri wayibo bazabanza kuzuka ngo natwe abazaba bakiriho tuzamusanganira tuzahurira nabo ku bicu twambara ubwo bwiza haleluya bene data aya magambo Yohana tubwiye tuyiteho ufite ibyo byiringiro niyiboneze nk'uko uwo mwami aboneye nkunda kugaruka ko n'ubundi bisa naho ibyiza ari ukwemera tugatunganywa rwose kuko nibura imibabaro yacu ifite sense imibabaro yacu ifite impamvu kandi ifatika ariko noneho abarimo bababazwa batanababazwa nk'uko Imana ibishaka ubushize twasomye ijambo rivuga ngo nuko abababazwa mwese nk'uko Imana ibishaka ngo nimubitse uwo muremyi wo kwizera ubugingo bwanyu mukomeze mukore neza noneho mbwira abababazwa ariko atari nk'uko Imana ibishaka n'imibabaro yabo nta nyungu n'imwe izabagirira ntago barimo batunganywa ahubwo barimo barakubitwa n'urwandiko rw'imihango rubarega ntago mu by'ukuri barimo batunganywa ahubwo bari guhura n'ingaruka z'ibyaha ntibari gutunganywa ahubwo abahize ubugingo bwabo bose barababona ariko mwebwe bababazwa nk'uko Imana ibishaka mubitse ubugingo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwanyu mukomeze mukore neza kuko muzi yuko ibyiringiro by'abera ari bizima ibyiringiro by'abera ni bizima dutegereje ubwiza buzahishurwa kandi buzahishurwa ari twe buhishuriwe kugira ngo tubwambe
mwambare. Rero dusatira umusozo, reka dusome iri jambo riboneka mu gitabo cy'Abaroma. Nubundi turasoma ibice byaho 8, ariko turahera ku murongo wa 18 tugere 23. Haravuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Kwa gutunganywa uri mutunganywa, emera utunganywe, ntago gukwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Wa muriro uri mucamo, emera uwucemo. Ntaho uhuriye ntiwana wugereranya n'ubwiza tuzahishurirwa. Oya, bwo noneho n'ubufata ukajya ubushyira ku munzani na wa muriro wacagamo, uzajya usanga wa muriro wari akantu toto cyane, kari akantu k'agafuti kari aho gusa koroshye gusa ugereranyije n'urwego ubwiza tuzahishurirwa buriho. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe, mbonye yuko kurira kw'iki gihe, mbonye yuko gupfusha kw'iki gihe, mbonye yuko ubupfubyi bw'iki gihe, mbonye yuko ibise by'iki gihe, mbonye yuko ubugumba bw'iki gihe, Beneda, mbonye yuko ubukene bw'iki gihe, shyiramo nawe icyo uri mu rwana nacyo, mbonye yuko ubushomeri bw'iki gihe, mbonye yuko ikiri kuntunganya cyose muri iki gihe kidakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Haleluya. Icyo ngicyo nyine, icyo wumvaga cyagutesheje umutwe cyakubujije gusinzira, ndagira ngo usenge Imana uyibwire ngo mwami wanjye hishurira ubwiza tuzahishurirwa, maze ngereranye. Muribuka umwami Yesu yaravuze ngo ijambo ryaravuze ngo ngo kubw'ibyishimo ngo yihanganiye isoni z'umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere. Nawe ihanganira isoni z'umusaraba wikoreye. Yaravuze ngo umuntu nashaka kunkurikira abanze yiyange yikorera umusaraba w'iminsi yose narangiza nkurikire. Uwo musaraba rero ubona uri kugukoza isoni. Wihanganire kuko nta hantu na hato mana we uzi ugereranyije n'ubwiza tuzahishurirwa. Ni nko gufata, ngiye kubyoroshya, ni nko gufata agaceri kamwe, urabona uyoye umuceri ugatoramo agaceri kamwe, intete imwe y'umuceri ugashyira hano ku munzani, ahandi ugashyiraho ibiri ijana, umufuka w'ibiri ijana. Ka gaceri nta kintu kavuze, habe na gato, habe na gato. Ngo hari agatekerezo nigeze kumva ngo inzovu yigeze kujya kwambuka iteme, none igiye kwambuka iteme isazi irazijya ku mugongo. Inzovu ikandagiye ku iteme, rya teme rihita ririnduka, isazi iraguruka irigendera. Ariko igenda ivuga iti njyewe n'inzovu iteme turarigushije. Ati mbega, nayo yishyira mu bagushije iteme. Ni nako rero imibabaro dufite muri iyi minsi imeze nk'iriya sazi, ngaho yishyire ku munzani yigereranye n'iriya nzovu, nta hantu bihuriye. Bene data, na ziriya soni Kristo yihanganiye ku musaraba ngo ni kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, we yari yarabibonye arabireba abona yewe umusaraba ni akantu koroshye k'agafuti. Ndabinginze musome Abaheburayi igice cya 11, musome ziriya ntwari zose zo kwizera. Hari ijambo rivuga ngo barebaga ibyasezeranijwe, ngo bakabirebera kure, ariko nyine babireberaga kure, bakabona biri kure ariko bakabibona. Kubibona kwabyo rero, ibyo byasezeranijwe iyo babikubitaga ijisho bahitaga bavuga ati oya, twe turi abagenzi, turi abashyitsi n'abimukira mu isi. Oya, aha si iwacu, dore iwacu ni hariya mu byasezeranijwe aho turi kubona. Barebaga ibyasezeranijwe bakabona ni binini, ni bigari, biraryoshye, biranejeje, nta hantu bihuriye no kugundira isi. Bagahita barekura, bakarekurira isi ba nyirayo, bakavuga bati nimutware ibinezeza by'iki gihe, iryo rari ry'amaso, iryo rari ry'iby'isi, uko kwibona ku by'ubu bugingo. Umva, nimutware, nimujyane byose nibyo mudatwaye. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nibanagutwara, reka mbishyire mu Kinyarwanda cyakumvikana, nibagutwara ipantaro uzababwire baze batware n'ishati, kuko ibyo ngibyo hano ntago ari iwacu. Oya, njya nsenga Imana ngo ijye irushaho kumpishurira, haba mu ijambo ryayo, haba mu buryo bumwe cyangwa ubundi, impa amaso abasha kubona ibyasezeranijwe, impa umutima ubasha kwakira uburemere bw'ibyasezeranijwe, kugira ngo tube mu isi tuvuga ngo turi abashyitsi n'abimukira.
turabashitsi nabimukira ubuzima bw'umushitsi umushitsi araza wamusasira umusambi ariryamira n'ubundi aziko mu gitondo ari bubyuka akagenda araza wamuraza muri saro ariryamira n'ubundi aziko ari bubyuka akagenda wamuha icyo kurya n'akazi kawe nushaka ubireke n'ubundi nta hari igihe kirekire arimo araca harimo aragenda yaragusuye ariko arakomeje we iwabo azarya hage azaryama mu buriri azanezerwa ibyo utamuhaye byose azi yuko iwabo azabihasanga niyo mpamvu umushyitsi atabaho yiramanta ariko niyo ba nyiri urugo batangiye gushwana ntabyivangamo we ni umushyitsi ibibazo byo muri urwo rugo ntibimureba rero ngo abatubanjirije izo ntwari zo kwizera ngo zabireberaga kure bigatuma iteka zihamya yuko ari abashyitsi n'abimukira mu isi turacyari rero ku murongo wa 18 turi gusoma mubaro mu 8 ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana kuko ibyaremwe byashyizwe mu bubata bw'ibitagira umumaro icyakora si kubw'ubushake bwabyo ahubwo ni kubw'ubushake bw'uwabubishyizemo yiringira yuko nabyo bizabaturwa kuri ubwo bubata bwo kubora bikinjira mu mudendezo w'ubwiza bw'abana b'Imana haleluya mujye musoma ibijyanye n'inkuru zo mu myaka 1000 aho ngo umwana w'intama azaba arishanya n'umugunzu w'intare mu by'ukuri ibyaremwe byose biri nabyo mu bubata kandi byizera ko ubwo twebwe twumva tuzabaturwa ku mubiri ubwo Kristo azabaje akaduha umubiri w'ubwiza ibyaremwe byo byashyizwe mu bubata bibaye hiteka ibyiringiro by'ibyaremwe ni uguhishurwa kw'abana b'Imana baribu kubera iki se bifite ayo matsiko nuko uyu munsi urukungu n'amasaka biracyavanze ihene n'intama biri mu rwuri rumwe ntago nabyo ubwabyo byamenya ngo abana b'Imana nabaye bose bafite bibiliya bose bambaye nk'abana b'Imana bose baravuga mu ndimi bose barahanura ariko ubw'abana b'Imana bazahishurwa ntago aribo bazabaturwa gusa n'ibyaremwe byose bizabaturwa ku bubata bwo kubora ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana abaribo ngo tuzi yuko ibyaremwe byose tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu ariko si byo bisa ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu haleluya bene data iyi miniho mubona tuniha n'ibyaremwe birayiniha ariko si ibyaremwe gusa ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka hari ijambo rivuga yuko umwuka wera niyo ngwate twahawe mu by'ukuri ingwate iteka igomba kuba inganya agaciro n'inguzanyo cyangwa si karusha agaciro bivuga ngo guhabwa umwuka nk'ingwate nuko umwuka w'Imana ubwe arusha agaciro ijuru turi kujyamo n'ubumana muri twe Imana irusha agaciro ijuru irusha agaciro ibyasezeranijwe byose Imana niyo nyiri ibyasezeranijwe bityo kuba Imana ituye muri twe ni umuganura ubundi umuganura n'umweru wa mbere umuganura najyaga numva ko nk'iyo habaga habaye umunsi mukuru w'umuganura umuntu wese yazanaga icyiza kirusha ibindi mu byo yejeje mu mweru we wa mbere nimwibaze rero Imana kuduha umuganura w'ibyasezeranijwe ikaduha umwuka ngo rero natwe abafite umuganura w'umwuka mu by'ukuri ikiri muri twebwe kiruta agaciro ibyo twasezeranijwe ariko noneho kuko nubwo dufite ubwo butunzi bibiliya niyivuga ngo tubufite mu nzabya zibumba tubufite muri ya mibiri tunihiramo muri iyo mibiri rero tunihiramo dutegerezanya amatsiko kuzaba abana b'Imana suko uyu munsi tutari abana b'Imana turi abana b'Imana pe
mu buryo bw'umwuka turabana b'Imana, ariko noneho turabana b'Imana bacyambaye umubiri usa n'uw'abana ba Satani, turabana b'Imana bacyambaye umubiri uturushya rwose. Niyo mpamvu Pawulo yakoresheje iri jambo ngo ariko sibyo bisa, ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana. Uko guhindurwa abana b'Imana ari kuvuga n'ukuhe, niko gucungurwa kw'imibiri yacu. Haleluya. Bene data, twiringira ubwiza, dutegereje ubwiza bwitwa gucungurwa kw'imibiri yacu, tukabaturwa mu ngorane zose z'umubiri, ariko kandi tugahabwa imibiri n'urupfu rutazaza gusuhuza. Tugahabwa imibiri n'urupfu ruzatinya. Tugahabwa imibiri, urumva niba urupfu rutinya uwo mubiri, ntabwo ari indwara izawunyura iruhande. Bene data, dutegereje ubwiza Kristo afite, kuko iyo mibiri yonyine tuzahabwa niyo izatwinjiza mu byasezeranijwe. Haleluya. Bene data, iyo mibiri uko Kristo azaba asa nituba ariko dusa, ibyo nibyo bizatwinjiza mu byasezeranijwe. Uyu munsi ntago nshaka ko tuza gutinda cyane muri iyi nyigisho, ko tumaze iminsi dukoresha umwanya munini, ariko ndashaka kugaruka mu ijambo nsoza twasomye muri Yohana wa mbere ibice bitatu, ndasoma umurongo wa kabiri ngo kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko waboneye. Mwene data, ufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubwiza? Ufite ibyiringiro byo kuzacungurwa k'umubiri wawe? Ufite ibyiringiro by'uko umwami Yesu naboneka uko azaba se ariko nawe uzaza? Mwene data, ufite ibyiringiro ko naboneka utazaba ari bwo ujya gushaka amavuta, uzaba uri mu bakobwa batanu b'abanyabwenge bamutegereje babona neza yuko isi iri gushirana no kwifuza kwayo, barangiza bakitandukanya n'isi kugira ngo bomatane n'ibyiringiro byo kuzaboneka kwe? Ibyo byiringiro biri muri wowe? Niba rero biri muri wowe, ufite ibyo byiringiro, yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye. Twize intambwe zose z'agakiza, twize uburyo dutsindishirizwa, uburyo twezwa n'uburyo tubonezwa cyangwa se dutunganywa rwose. Ufite ibyo byiringiro rero, yiboneza nk'uko umwana w'intama w'Imana aboneye, kuko ababoneye nibo bazamubona. Uziko umwami Yesu azaza hakaba n'abantu bazabyumva mu makuru? Uziko umwami Yesu azaza amaso yose, ubwo azaza gutwara umugeni we, hari abantu benshi cyane batazamenya icyabaye. Kuba umwami Yesu yaje bizamenywa gusa n'abakobwa batanu b'abanyabwenge n'abakobwa batanu b'abapfu bazaba basigaye. Bari abakobwa batanu b'abapfu bahagarariye abantu bazi ibyanditswe ariko batabibayemo, bazi ibyasezeranijwe ariko batabitegereje. Hanyuma kwa kundi abantu baba bazi ibyanditswe ariko bazi amasezerano y'Imana barayafashe arareshere barayoroheje, bya bintu byabo bakavuga tuzi ko ibintu ari seriye, ibintu birakaze, niba umugeni yamutwaye aragarukaje kurimbura isi. Rero mwene data, ndakubwiza ukuri, tu n'as pas intérêt à rater l'allèvement. Nta nyungu nimwe ufite yo kuzasigara twahawe ubwiza. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uziri ku mutima wawe ku gakiza k'Imana, ufite ibyo byiringiro, yiboneza nk'uko umwami we aboneye. Hari igihe tujya dufata akanya yenda turi nko kuganira ijambo ry'Imana, nkareba impaka ziza, abantu bazana impaka z'amadini, abandi bazana impaka zo kuburanira ngo n'ubuntu butangaje, abandi bazana impaka z'iki nka mana yanjye. Aba bantu bazi ko ibintu turi kuvuga it's a matter of life, ibi bintu ni urupfu cyangwa ubugingo, urabiburana uyu munsi kandi umutima wawe uri kukwemeza ko ibintu uri kuburana ari amafuti, ariko kurimbuka ni kuza, ntabwo uzaburana. Umugeni nagenda ugasigara mu maboko y'umunyabugome, bibiri yitwereka umunyabugome uzahishurwa. Nusigara mu maboko y'umunyabugome umugeni yagiye, mwene data, ntabwo uzasigara uburana ko ari ubuntu butangaje, ntabwo uzasigara uburana kutsindishirizwa n'amategeko, ntabwo uzasigara uburana oya. Hari noneho uzaba ugeze igihe cyo kubaho ingaruka z'ibyo wanze kwizera. Ntabwo abantu bazazira ko batabwiwe, bazazira ko batashatse kumvira. Rero mwene data, wowe ufite ibyiringiro byo kuzaboneka kwe, ndakwinginze iboneze nk'uko umwami wacu aboneye. Iboneze, wige kwezwa, wemere gutunganywa, ube mu mwuzuro w'agakiza,
kugira ngo ugume n'ibyiringiro byo gutegereza agakiza kazahishurwa. Haleluya. Numvaga uyu munsi ari uburyo bwo kugira ngo duhane ijambo ryo kumaranisha imibabaro mu gutunganywa kwacu, kuko turatunganywa tukarira pe, tukarira hari igihe unyura mu ruganda ukavuga uti ye baba mana we noneho mpindutse viande hashe neza neza, uruganda rukagucucuma ukumva neza ubaye nk'utunyama duseye, ariko mumaranishanye umubabaro kubwirana yuko dutegereje kuzacungurwa kw'imibiri yacu. Mureke tumaranishanye imibabaro kubwirana yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza buzahishurwa bene data ubwo umwami wacu azaba hishuwe. Erega hari nubwo yahishurwa ukagira amahirwe agahishurwa urugamba uruganda rwari rukugeza ahantu nka bya bindi byabaye kwa basaduraka babajugunya mu muriro umwami wacu agahishurwa, bakabajugunya ari batatu mu kanya bakabona umuntu wa kane arimo aratambatambamo neza neza umwami ahishurwa mu gihe cy'umuriro mo hagati. N'ubundi ariko ndumva nta muntu azahishukira atari mu muriro, kuko tuzahora mu ntambara tukiri mu isi duhura n'imibabaro. Ntiyihishuye se kwa Danyeli bamugejeje mu bijigo by'intare, ariko agezemo asanga marayika w'Uwiteka yaje gufunga iminwa y'intare. Bene data hari igihe n'ubundi azahishurwa hagati muri ibi bintu byadushobeye, ariko agahishurwa noneho ataje kubidukuramo by'akanya gato, ahubwo aje kuducungura muri uyu mubiri, aje gucungura imibiri yacu burundu burundu kugira ngo aduhe imibiri ishushanywa n'ubwiza bwe. Ndabifuriza, nanjye niyifuriza kugira ngo tubeho twitegura kuzahishurwa k'umukiza wacu, tubeho twitegura kuzacungurwa kw'imibiri yacu kugira ngo uko azabasa abariko natwe tuzasa. Rero ndumva twasoreza ha ateme tumazeho iminsi y'umwuzuro w'agakiza, habonetse ibibazo byinshi abantu bibaza batese twarakijijwe, abantu bibaza ati se ubu koko naratsindishirijwe. Ariko muri ibyo byose ndagira ngo dusoze iyi teme dusenga Imana kugira ngo Imana yihishurire buri muntu, umwuka w'Imana aganirize buri muntu, kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Uzumva sigaranye ikibazo tuzakomeza tukiganire nk'uko dusanzwe tuganira ibindi bibazo, ariko ijwi dukeneye kumva ubu ni ijwi ry'umwungeri. Twumvise amajwi menshi igihe kirekire, ubu dukeneye kumva ijwi ry'umwungeri. Yaravuze ngo intama zanjye ndazizi nazo ziranzi kandi ntizinyitiranya n'abandi bungeri, ntabwo zinyitiranya n'abungeri b'abajura, ntabwo zinyitiranya n'abaragirira ibihembo. Nuko umwami yivugiye ngo iyo nzihamagaye zumva ijwi ryanjye zikitaba. Uyu munsi waba uri kumva ijwi ry'umucunguzi uri guhamagara rigira icyo rikubwira? Mbese riraguhamagara rikubwira ko wasimbutse inkike ngo uzunyure mu irembo rifunganye ari ryo Kristo Yesu, uzunyure mu irembo ry'intama? Mwene data, waba wumva ijwi ry'umwungeri noneho rikubwira riti yego waratsindishirijwe, ariko nubwo watsindishirijwe ntiwemeye kubaho ubuzima bwo kwezwa, rigusaba repentance ngo wihane? Ese waba wumva ijwi ry'umwungeri rikubwira ngo urakabya kwidoga no kwitotomba mu gihe cyo gutunganywa kwawe? Twize ijambo rivuga ngo mwemere yuko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe, ngo mureke ngo kuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu biproduza kwihangana, uko kwihangana kugatera ibyiringiro, ngo kandi ibyo byiringiro nibyo bidakoze isoni. Kubera iki se? Ni ibyiringiro by'ubwiza tuzahishurirwa. Haleluya. Ndagira ngo rero dukrotire mu isengesho, iyi teme yacu y'umwuzuro w'agakiza ninginga buri muntu kugira ngo yumve ijwi ry'umwongeri, kandi cy'umwongeri akubwira ugikore mu izina rya Yesu. Turagushimiye Mwami Imana yuko watangiranye natwe iyi nyigisho, tukaba tugeranye ku musozo, nta na hamwe twakubuze Mwami wanjye, nta na hamwe twavuga ngo twumvise turi twenyine. Buri muntu wese yakomeje kukumva muri iyi nyigisho Mwami wanjye waganiriye natwe, imitima yacu warayuruye. Mwami Imana ndagushimira ko twageze naho tuganira ku bikomere Mwami, ibikomere twatewe n'inyigisho z'abadayimoni, izo twagiye tunyuramo mu bihe bitandukanye zitakitubwira umusaraba wa Kristo ahubwo zitubwira kugundira isi. Ndagushimiye Mwami ko muri twebwe wagiye
uwiteka wihishurira abantu batandukanye benshi bakaba barasohotse muri iyo Babuloni benshi bakaba barasohotse muri izo nyigisho z'abadayimoni kugira ngo bomatane nawe mwami wanjye kandi bomatane n'umusaraba wawe n'ibyiringiro byo kuzaboneka kwawe mwami wanjye ndagushimira mwami Imana privilege waduhaye yo kugira ngo dusangire iyi nyigisho y'umwuzuro w'agakiza mwami ibyawe nibigari nibinini cyane ntabwo umuntu yabijyamo ngo abirangize ariko mwami iyo tugize amahirwe yo guhabwaho introduction gusa tubona uko tubasha kumva ibindi umwuka wera ashaka kutwigisha muri aka gakiza ndasengera rero mwami wanjye umuntu wese twabanye muri iyi nyigisho umuhu umugisha mwami wanjye umugisha twifuza kandi dusengera nuwo gukomeza kubaho nk'abafite ibyiringiro byo kuzakubona nk'uko tubiganiriye uyu munsi kandi ngo ufite ibyo byiringiro nawe ngo niyiboneze ukuboneye turashaka kubonezwa nawe mwami turashaka kwezwa n'ijambo ryawe turashaka kubonera rwose nk'uko nawe uboneye kugira ngo tuzakurebe ntituzakorwe isoni mwami Imana ntituzakorwe n'isoni kuri uriya munsi ahubwo iteka uzadusange mu bakobwa batanu b'abanyabwenge ndasengera mwene data mwami wanjye uri gukurikira umaze iminsi ari gukurikira inyigisho mu izina rya Yesu hura n'umutima we hura n'ubugingo bwe hura n'umwuka we mwami wanjye umubiri we n'ubugingo bwe n'umwuka we birarindwe kugira ngo kuri wa munsi uzasange bidafite umugayo n'umwe mu izina rya Yesu mwami wanjye umutandukanye n'ingeso zamunaniye udutandukanye mwami Imana n'imirimo ya kamere ahubwo reka imbuto z'umwuka mwami zigwire mu buzima bwacu ndasenga rero kugira ngo uyu munsi buri muntu wese umuhe kumva ijwi ry'umwungeri buri muntu wese umwe kumva icyo uri kumubwira binyuze muri iyi nyigisho y'agakiza tumaze iminsi twiga mana wowe urondora imitima ukayimenya mbese muri twe haba harimo abasimbutse inkike data ndagupfukamiye umugoroba wa none ndakwinginze uwiteka kugira ngo uzaduhe gusoroma imbuto z'iyi nyigisho tumaze mu iminsi maze tuzabona abari barasimbutse inkike bagarutse inyuma bakanyura mu irembo Kristo mu izina rya Yesu ndakwinginze kugira ngo buri muntu wese umuhe gusonda agakiza ke mbese mwami twaratsindishirijwe koko mbese mwami hari abatsindishirijwe banga kwezwa mu izina rya Yesu Kristo ongera dukundisha ijambo ndetse no kuryumva twarangiza tugakora ibyaryo dukundishe kurisoma no kuribamo mwami wanjye twemere guhindurwa naryo ritubere indorerwamo mu izina rya Yesu mwami wanjye mbese hari uwari uruhijwe no gutunganywa rwose ndakwinginze twongerera imbaraga papa twongerera imbaraga mu mwuka mu bugingo mu mubiri tubashe guhagarara mu ruganda dushikamye tubashe kunyura mu muriro dushima mu izina rya Yesu Kristo twese hamwe dutunganywe rwose kandi twemere kubonezwa nk'uko uboneye kugira ngo tuzakurebe mwami tudakorwa n'isoni mu izina rya Yesu Kristo bwizi byiringiro muri twebwe byo kuzakureba twatinze ahantu mwami batugwizamo ibyiringiro byo gutunga iby'isi twatinze ahantu batugwizamo ibyiringiro mwami byo kunezerwa turi mu isi nyamara warivugiye ngo mu isi duhura n'imibabaro ndakwinginze rero tugarure ku rufatiro rw'inyigisho nzima kandi unyemerere buri muntu wese turi kumwe kuri vase d'honneur buri muntu wese ufite mwami umutima ugukunda ntihazagire n'umwe uwiteka utazahabwa ubwiza kuri urya munsi mu izina rya Yesu ubwo uzabone kuje gucungura imibiri yacu buri muntu wese turi kumwe hano mwami tuzacunguranwe twese uzatujyane mwami twese hatagize n'umwe usigaye tujye kunezererwa ibyasezeranijwe mu gihe rero tukiri hano ndasenga kugira ngo uduhe amaso mwami abasha kureba akabona ibyasezeranijwe naho twabirebera kure ariko kubibona gusa mwami bituma mwami tubasha kwihanganira isoni z'umusaraba nk'uko wazihanganiye kubw'ibyishimo byagushyizwe imbere bituma mwami tubasha kuvuga nka za ntwari zo kwizera yuko turi abashyitsi n'abimukira kuko hari ibindi turi kubona birusha kuragaciro uwiteka ibyakabaye biducumuriza inaha urakoze data duha amaso areba ibyasezeranijwe kandi mwami uduhe umugisha wo kubaho mwami nk'abategereje ibyiringiro by'ubugingo ni mu izina ry'umwami Yesu dusinze twizeye
Amen. Na murakoze cyane rero turashoje inyigisho umwuzuro w'agakiza. Imana ishimwe cyane ko yabanye natwe. Ndabashimiye mwese ko nta kintu mwasimbutse mwarakurikiye mu byo twaganiriye, narabibonye ko twabanye kuri buretape. Rero ubu ngubu dushoje, nubundi turaza kwiha umunsi wo kugira ngo tubiganireho mbere yuko twinjira mu yindi teme, twungurane ibitekerezo kuri iyi nyigisho. Ni ibiki tutumvise neza, ni ibiki bishyashya twunguse, mbese ni izihe ngamba nshyashya dufite mu buzima bwacu kugira ngo tubeho mu mwuzuro w'agakiza. Umwami wacu aduhane umugisha. Shalom, shalom.